Kwerekana kwa mukecuru. Umugore ngiye kumwereka kwa mukecuru wa Kagame. Uraza no kuvuga kwa nyakubahwa. Barabaserereza. Mwese mushaka kurwana. Reka unampandagira. Haguruka. Reba kare icyanya cyanjye kiri. Haguruka ku kaguru. Icara hano. Umuntu aranga mugenzi we. Mugenzi wanjye simushaka none. Asubishwa aho ngaho. Bihorera ibyo gukorana muzawe. Wandaya we. Mana yangu Knowless ngikomera amazi. Oya, nikanwa guteza kuki ibi byose agaramo nohe nawe sinzongera gukorana nawe. Ese ko tuba turi mu Nawe ngiye kazi? kugukatira none. Nusu nkatire Imana Sawa. yankatira. Uyu mugabo azagukosha wenyine nta ntuza. Ariko uba wiyemeye wajya ushima n'Imana yakugira. Oya, Sofu. Ntabwo natera umugore wanjye. Okay, twiganirire. Ibintu byari bikaze. Uri kunyumva? Shyiramo. Murabona mu murimo wanyu rwatira. Watera kuki wazashatse ukareba ibibazo dufite. Icara neza. Ndetse umuntu w'umugore wita umugore ngo ako. Ahasigaye ubu twe ihene mu kanya gatoya tugiye kuyirya. Ntabwo muri murashaka ko turya ihene tutishimye, cyangwa nta nubwo batangiye kuyotsa. Nzovu niwe ndi kubaza. Ihene ni bataranayotsa. Niza nyine buri wese arahita yibagirwa ibyo biri. Nyabadende aragira inda shaho. Nta ubuganye bwo buri. Njyewe nyine ngira inda n'akadomo. Ese si icyo ba Nohe. Inzovu waje ukarya. Wapi, inzovu yabiretse mu mwihorero, reka twirinde. Ubu ngubu gahunda niyo kwirira ikibazo cya nzovu. Nzovu baramuroze. Aba nta disipurine agira. Bahizi uyu munsi sinzi ikintu yabaye kabisa. Yangu inzoga n'ikamera. Ikiganiro bahizi uyu munsi. Nyarudindiri. Nyarudindiri. Bahizi uyu munsi ikiganiro sinzi impamvu yarakaye mu kiganiro. Nzovu waje tukisangirira. Nkundira ko ngira inda n'akadomo. Ariko rata kurya ryo bya mbere rata. Mbega none se turya. Nzovu. Nta deni turufitiye. Ariko ukunda umugore wawe uko byagenda kose. Yo pima wampaye akanoresi gashyushye. Esa tuvugishije ukuri, Nzovu aragukunda. Uruse ni urukundo. Ni ukuri ko Imana Nzovu aragukunda. Sha mujye muvana ibyo ngibyo. Oya, n'abantu bose bashyire muri komenti bavuge niba Nzovu atagukunda. Turebe umubare wenda abavuga yuko Nzovu atagukunda babishyire muri komenti, abavuga yuko agukunda nabo babishyire muri komenti. Birabareba bazavuga ibyo bashaka. Oya, aho turi bubone umubare mwinshi. Umubare mwinshi. Kubera ukuntu Nzovu nyine aba yerekana nyine ubugoryi, baravuga ko ankunda. Ariko njye simba nshaka Nerekana ubwo ngo ako umuntu w'umugabo akabutariko. Twebwe ikintu nk'umugore. Ikintu njye ndi kubona nyamara mu minsi mike hagiye nzagarukira abantu bangira inama, ugasanga nibura nyuma mbasabye imbabazi kandi Ahubwo hari igihe abantu bose bazamenya ko ngiye mvugisha ukuri. Uvugisha ukuri. Njye nameze nkajya ngo Nese umuntu w'umugabo mwita Aba bantu bagira inama. agaki. Aba bantu bagira inama. Nyine nawe wihanganira undi. Makarasi Kandi umwe. umugabo n'umugore ushaka kugira ngo umwe yihanganire undi. Kazana ako Umwe kana aba azi ingeso z'undi, undi z'undi. Ariko twese turi abasaza. Mwese muri ingurutse. Basi ubu ninde ukwiriye guca bugufi muri bose? Nyarudende, ninde ukwiriye guca bugufi? Umugore. Umugore akwiriye guca bugufi. Uvuze neza petit frère, ndakota mu Umugore ko ari myaka. Umugore agomba guca bugufi, ariko igihe umugore akwise ngo ako ni agakiza. Urabyihanganira nyine, none se njye banuka bukeya. Wowe nta mugore ufite. Nawe ngira. Niyo mpamvu Nyarudindi ngushimira nanjye. Muri comment Nanjye iyo nza kubimenya sinshake. Ni akagoryi k'Imana disi. Nta kibazo. Ase waretse tukagushakira umugore. Aho Nyarudindi washaka. Urebe n'aba ngaba biri kuba. Watwa Esita. Ndi kubirebera. Watwa Esita. Oya. Niyo mpamvu wamuborotse. Namuborotse ni ukuri, si Wegeye inama nanjye. Si wampamagaye gataruka. Ngo ntibamuhamagaye gataruka, wamuhamagaye sa. Ako mwanya Nyarudindi tuvugishe ukuri, karuka kumiro akomeye ari isutiya. We naguhamagara ngo umarire iki koko? Nimba ubeshya Imana iguhana, nimba Imana Yewe, iguhana. Ni ukuri pe. Yaraguhamagaye. Yarampamagaraga amubaza ngo urinde, ngo ni umugore wa Nzovu. Ahubwo utahukira. Ashaka iki se? Uretse ko ngukunda, ndakwiyamye. Kuri umugore wa Nzovu, nshaka iki? Wambwira uti ndakwiyamye, wagira ngo uyu mugana arimo kwibunza gatoya ngo Noheli nyarudindiri, ariko wabuze aho Mu aho bantu ugana. wabara koko bashyiramo na nyarudindiri mu Neza ko cyakuborotse akaguhagarika kuri nomero yiwe. Nyarudindiri se si umuntu? Njyewe ntabwo ndi umwasi. Nyarudindiri si umuntu. Iyo iwanyu ubona yuzuye, iyo ubona yuzuye. Nyarudindiri ntiyuze Hari se? ikibazo se nicyo munkundira nyine? Kubona tuze nicyo munkundira. Neza. Yego, ko. Reka njye mvugishe ukuri, nimba atuzuye wamuhamagariraga iki? Dusubize. Nyarudindiri, reka nkubwire njye ikintu naguhamagarira, habaga ari gahunda y'akazi. Y'akazi. Nk'uko boss yambwiye ngo nguhamagare tuze guhurira inaha, njye nta kindi kintu rwose nagira Ngo communication nawe. nyine ariko ni we. Rwose reka mu bantu rwose nanatawe n'umutwe n'ubwonko n'ubwenge, we ntabwo urimo pe. Si umuntu se? Cyane rwose, kuko nkunda umuntu uvuga gutyo. Ntabwo rwose wowe wari Buriya wari rero aba ngabanyije stress. Ntabwo. Barazigukiza. Cyane rwose. Nyarudindiri njyewe zifite muri iyi minsi. Nyarudindiri nawe wamushyiraho stress koko. Ariko ngo muba mwazimushyizeho ngo abagore bose. None se wakwiteza Nandikira kuri Nyarudindiri? WhatsApp, umva, WhatsApp se urayigira? Nzamuboroka kuri Urayigira WhatsApp. WhatsApp? Eh. Epfo genda. Mfite WhatsApp enye. Iri hehe? Ziri mu rugo turi. Ku mazina yahese tuzi ko WhatsApp wandikaho izina rimwe, WhatsApp enye wanditseho aya mazina. Ugenda wandikaho nyine utandukanya Nyarudindiri. Email. Email Nyarudindiri. Nyarudindiri arabizi ariko. Official. Ubizi. Ariko Nyarudindiri murakubwira ngo it is a dog. A dog bisobanura iki? It is dog. Eh. It is dog ni iki? Dog, banza usone, dog ni imbwa, ahubwo aragututse ngo uri imbwa. Hari ikibazo se abantu ukabukera? It is a dog. Yewe. Dog ni imbwa. Impamvu icyo ni icyumba bw'umusirikare arihangana. Umusirikare wa Yesu. Arihangana. Oya, si uwa Yesu gusa, ni Uyu. uw'igihugu. Nyarudindiri, waturirimbe ka karirimbo ratasheri ka nuza ka Ariko uramwita Ka chéri. mushiki wawe. Yaragukatiye, Ka umwita mushiki chéri muri wawe. rwego. Rata aka ni ka mushiki wawe. Nawe wa mugore wagira ngo urimo Reka dutangire ikiganiro, ntabwo turanatangira kandi. Yego. Oya. Ntabwo turatangira. Tugiye kugisoza ngo ntabwo Tugiye turatangira. kugisoza. Inyama ziri he? Inyama. Aratangira. Umva chéri, mwabyenda bivuze ngo baramubajije akaba ngo 07. Barambwiye ngo tangira usenge, kugira ngo asenge ngo 078. None waratangiye ngo inyama ziri. Inyama ziri hehe? Nyarudindiri, shagira inda mwa bantu. Ntabwo ndaje. Niyo mpamvu iyo uriye Ndacyashonje. uragenda Wa ugatsindagira, muceri. ukaba mugufiya, noneho ukagera ugatsindagira ukaba nka gapiri neza neza. Nk'abanyarudindiri cyane. Ariko reka tubyize ukuri, njye buriya nzavugisha ukuri abakurikirana iyi YouTube channel. Mudasobwa. Mudasobwa Show. Mudasobwa Show. Abakunzi bacu, Nyarudindi aracyafite yanze yo mu magufwa, mu mukubite nk'ibiro nka 2 5 by'umuceri cyangwa agafuka. Iby'intuza by'iki? Yewe, mu magufwa yo ndayafite da. Inzu yo mu magufwa. Asuba igihe yaririye ntabwo ajya ahantu. Ase Nyarudindi. Ariko uzi ko buriya Kugira ngo akaza usabye. Uziba ko njye ntarubaka mu mujyi wa Kandi uri Kigali. umusitari. Reka mabyize ukuri. Gute umusitari? Ndamutse nubatse inzu mu mujyi wa Kigali, Nyarudindi, ntabwo naguha inzu kuko tuba tuyuzuza buri kanya, urarye ko bukeye. Shararye. Tuba tuzi ko wayuzuza mu minsi icyumweru kimwe. Umwe kimwe gusa se? Najya Ariko buri buriya- kanya Mu minsi kurusha 3. inkoko. Ubundi Nyarudindi. inkoko Nyarudindire Itangira niba ari kurya umuntu igishyimbo utoragura nka mu Nyarudindire. gitondo. Nyarudindire atoragura nk'inkoko, arya buri mwanya. Ahubwo ndusha inkoko. Ah, Kubera ko inkoko itangira kurya igisohoka. Igisohoka. Wowe ukarya Igisohoka. n'inzara. Ariko atangira kurya kiri None iruhuka saa 12. Wowe utangira ryari? Igiye guhera mu gitondo. N'ubu nzimaze kurya. Ehe, kandi urashoboye. Umusuzi wiwe mbaye tuzatuye mu kiganiro ntuzasure. Usoza wahita usohoka. Umusozi wa Nyarudindire wahita ucika ishuka. Nk'uwagasamunyiga. Koshya ni iki? Ni icyaha. Aha. Mbaga nariye umuceri. Rega Buriya hahira ntabwo igifu. ndajya buri. Ejo bundi Nta kindi kintu ahahira. reka mbabwize ukuri kuri Mudasobwa Ase Show. kuki uta- Nta mwana Kwa Mudasobwa Show. Nta mugore. Umugore wanjye icyo Arambaza. kintu twari tugiye kukirwanira, ambwira ati: "Se, mu bantu uzajyana wajyanye Nyarudindi nibura akazabyina ngo akubita Basaka akarya basi agakubita ka kabuno ke yanariye yana. Nese umusuzi awusubire mu maboko na Nta data. kibazo. Nyarudindi, mu bukwe bwanjye nzakujyana, hari umuntu uzasigara njye nashaka kuzajyana, wowe uzagenda. Mfite imodoka ari ebyiri, sibyo? Wowe uzagenda, Nyarudindi. Wana wo kugusebya so uzabajyana ubajyana. Wowe ntacyo, Nyarudindi, imbere y'Imana wowe. Tuzajyana, nzajyana nk'abantu Buriya rero bageze ngewe kuri 7. Vugisha ukuri, nanga umuntu usebya undi, kuko iyo shuri avuze ati ko ugereyemo mugenzi wawe nawe Yes, uzakugererwamo. kunda mugenzi wawe nk'uko ugira ute. Uravuga mugenzi wawe, ariko ari kukuvuga birenze. Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Oya, Ushaka kumva ko mugenzi wawe genza. atamukunda. Aya, kunda Ahubwo mugenzi. uzi kubera Kandi iki? nakubwiye ko kwimyoza bigabanya, sibyo? Kwimyoza bijyana. Kareka nkubwire, ninjya kwirega, ninjye uzaba ugiye kwirega, ntabwo uzantegeka abantu Ngira abo uzajyana. utumira, nanjye nkagira nzatumira. Oya, wowe abo utumira ni batatu naguhaye. Nabaye batatu. Abagore batatu. Ntabwo wowe nkontorora. Sawa. Ntabwo uzi inshuti zanjye, ntabwo Sawa, uzi none. ngenda na nazo. Sawa. Ubwo icyo gihe Umugore aherekezwa n'abagore. N'abagore, abagabo nanjye bakamerekeza. Njye ariko mba mfite n'inshuti z'abashumi banjye twabanye muri ghetto, ubuzima Ariko busanzwe. nta mugore uherekeza umugabo kujya kwirega, bazabitubwira. Ni Sibyo? ukuvuga ngo nibaramuka babyanditse muri comment ko abagabo baherekeza umugore kujya ni ukwirega se nawe umugore. Nzovu afite abe, nanjye mfite abantu banjye. Ariko Baba bagomba kuza reka kujya kureba mbikubwire. ibyiza. Abagore nibo bazajya. Ibyo uzana watumira, igihe tuzaba tugiye mu murenge bazabitubwira, n'imbere y'Imana cyangwa kujya gusaba no gukwa. We nushaka uzatumira abari mu rungano rwawe, abasore, ibiki n'ibiki, ariko kwirega Kwirega nta wundi Never, muntu muzajyana. never. Keretse abagabo Kwirega, muzatumira. kwirega bituruka kuri njye, bituruka kuri njyewe. Kandi ndafata abagabo batatu, ndafata Nyarudindire, ndafata Yakamwana. Hakurya n'umugabo wajyana mu bantu koko. Ariko si umunsi, si ikiremo. Njye nta kibazo, nta rwose. Nta kibazo. Njye Nyarudindi, ikintu ndumva, ikintu nzamutumira akazaza mu rugo ni ukubyinira mama wanjye na papa wanjye Ndetse n'abantu twatumiye. tujya kwirega, kujya kwirega bwo nibashyamo indirimbo. Nyarudindi gashaka azaguruka akabyina. Azabyina No, nyine. ni nta Azabyina, niyo mpamvu N'ubundi bantu niyo mpamvu mu bukwe bwanjye Kwa kundi ngo kujya kwirega, reka ceceka ko bantumira no mu makwe. Kwirega, Nyarudindira azambara neza. Ninjya kwirega iwe wa Esiteri, Nyarudindira tuzaturi kumwe, tuvuge n'umusangizi w'amagambo. Umuntu wabinyemereye ni Manase, kandi Manase Manase niwe musangiza w'amagambo. Manase ni amafaranga azanyaka n'ibiki biki. Ninde parrain wawe se? Uzanyambarira. Nka parrain. Ndafata ndetse Yakamwana ni umusinzi, amaze gusindira inzagwa aza mu Ruhango. Uzi ko Yakamwana n'uyu Yaza basomanye. kubita. Njye Kamwana n'uyu basomanye. Basomanira he? Bya nyabyo. Mwasomanye inzovu? Turi ku hantu twari turi gukora ikiganiro. Ndetse umugore nimba avuze ati mpa akabizo, akakanga, Yakamwana agasoma umugore we. N'abatinganyi. Sibyo? Se wasoma umuntu usomana Yose Busigaye busoma. muri Kiliziya Gatolika kuki bavuga ngo muhane amahoro ya Kristo nawe uyahorane? Njye nakundaga gucunga aho abakobwa bicaraga n'abadamu, ntabwo nicaraga aho umugabo ari. None wasomanye Enda na- Nyarudindi nimba ari umugore, ngo wasomana na Yaka. nkahita ngera gutya. Ngo musomane. Yakawe. Wowe na Nyarudindi. Muraje. Nyarudindi ndagusoma. Ariko Nyarudindi, ibaze Yaka na Nzovu basomanye, imbabaro Ase usigaye uri umutinganyi, Nzovu. Umbi iyo bari kuganisha nyine nubyumva. Bari kuganisha inzira y'ubutinganyi. Kandi bakundana kubi. Bara ni ubugoryi. Rero ubwo ngubwo Musigaye mukundana Ni kubi. ubugoryi. Ntabwo buzuye Yaka Reka na Nzovu. dusoze iki kiganiro, dutegereze None oya, ikizagisha. tutarasoza nkubaze ikibazo kimwe. Kuki turi kuvuga ibintu byo gusomana na Yaka ugahita ushaka ko dusoza? Ni abatinganyi, bro. Ako Yakamwana Kandi cyane. niwe waravuze ngo Njyewe reka Ibaza mbikubwire. aravuga mugasomana ku waravuze ngo karubanda. Ahubwo nasomana n'umukobwa. Yes. Wavuze Ibaze Nyarudindi nawe, ibaze. Wavuze Kimana Ibaze Yakamwana ayimuvanamo. Wayimuvanamo ari amafaranga Niyo mpamvu n'umugore wawe, twasomanye, niyo mpamvu ari twasomanye. amafaranga n'umugore wawe. Ibyo ntituzabimenya, Wakuramo. tuzabivumba. Ariko none mwese Ariko reka mbikubwire. Ariko mwese Wahisemo gukuramo. Ahantu twakoze ikiganiro, ese bambwira iti nimba ukundana na Nzovu wamusomye, uyu arakwepa, ariko bitewe n'urukundo mfitanye na Yakamwana, Yakamwana yahise ankubita akabizu ku munwa. Muri ibigoryi. Ndetse ko wari umaze kukanyima. Muri ibigoryi. Ariko tujye tuvugisha Ni ukuri. ubugoryi bubi Ni cyane. ubugoryi, ibaze na Nyarudindi habagaye. Babireba ukundi kuntu. Muri ibigoryi ni Sawa noneho. Babacishamo ijisho. Okay, soma na Esita none. Oya, nose Oya. ngo wasoma Nyarudindi, ariko nazo ubwenge Nyarudindi. Nyarudindi uzi mpamvu ntamusoma? Afite umunwa umeze nk'uw'imbeba. Hari ikibazo se? Rero kugira ngo usome umunwa wawe n'uzabaye akawumagaye kuri wo uriho wumagaye, nawe niyo minwa yawe cyo kuba muraberanye. Yari afite Muzabane. iminwa mizima. Ahubwo shingiye kwipimisha iri joro, nta gahunda dufitanye, ngo nipimishe. Iriya minwa yawe kamwe ishobora kunyanduza sida noneho. Aba masomo ni koko. Kashobotse none. Kashobotse. Ni ukuri ko Imana mwaje Nanjye muje. turabivumbura. Ni ukuri, ni buhoro. Igihari ni uko Kuguhamagara. Yakamwana yasomanye Ni nanjye. Biri sere na basomanye. Nzovu. Njyewe rero ako kantu ngiye kugakurikirana, nkakurikirana, nkurikirane numva amakuru yabyo Ujye niba kuri Epic mudasigayemo. Ujye kuri Epic Media urabibona. Inga. Bahaye ikaze mwebwe mwakoze subscribe kuri Mudasobwa Show. Uyu munsi rero twari Esther yateguye ihene, dutegura kuyirya na Nzovu arimo, ariko Nzovu yabirakariyemo, ni ukuvuga ngo uyu munsi ntago ahari. Urasendera? Sinzi aho yahise ajya, sinzi aho yagiye. Nyine bita ikidari. Nzovu byamurakaje bya hatari. Nzovu ese sinzi ikibazo cyabaye kabisa. So rero nohe. Inzovu waje ukarya. Wapi, Nzovu yabiretse mu mwihorero, reka twirire. Ubu ngubu gahunda niyo kwirira ikibazo cya Nzovu. Nzovu baramurogoye. Aha nta discipline agira. Bahizi uyu munsi sinzi ikintu yabaye kabisa. Yewe, yarakaye. kamera. Ikiganiro Bahizi uyu munsi. Nyarudindiri. Nyarudindiri. Bahizi uyu munsi ikiganiro sinzi impamvu yarakaye mu kiganiro. Nzovu waje tukisangirira. Nyarudindi, si ubwa mbere uriye ibiryo biryoshye bitetse gutya. Si ubwa mbere uriye ibiryo bitetse gutya. Ariko Nyarudindi, nyama wayitinye ntabwo uzi nuzi uko uzi kubikata cyangwa ukatire. Si ubwa mbere. Za umusirimu byahise shaka umuzungu, urabona muzajya musangira gute? Bizava. Fatira none. Iyi nyama nayo irakomeye ku rwego ruremereye utagira ngo ahubwo ujyana iyo ngiyo yumve ako ukajyana aho. Fasha kurya. Iyi nyama ugira ngo si ikomeye. N'umuntu uri hari inyuma, reka muheho nawe yumve. Kameramani nawe reka muhe. Kameramani nawe urashaka kuryaho cyangwa uheho sha? Fatira gutya none. Ariko abantu barya n'ibidari. Ariko kuki baba batakuyemo tuno tuboro? Badukuramo. Abandi badukuramo. Ibidari ntabwo biba birenze. Ntabwo. Aho njye ibidari ntaryo urukwavu. Ko yanze gukatika. Nkumbuye umuntu witwa Byose Birashoboka Forodisi. Sa Forodisi yagiye he wa mugani? Umunsi bakubariye kumara ku isi wabirengeje ntibarikira. Nanjye reka njye ku kidari sha. Yasidasakaye nohoze mvuga. Sha wagiyeho. Nzovu arayibonye. Nzovu yarakaye. Ni ubugoryi. Uno munsi umugore murajyana mu ntara. Ntabwo se teri bakwiranye. Ntabwo najyayo. Ngo niho usenya urugo rw'abandi. Kuko yicara ariko mudasobwa show iremewe. Ariko ishusho zawe uri kuzireba ni kugaragara. Ubundi yicara iremewe. Yangize ngo tuba kugaragara sha. Yicara iremewe mugani wa Pastor Claude. Turarya kuri Mudasobwa Show. Ariko da niguye hasi nyireke. Oya, ntabwo wayireka. Mbabarira. Ntutayireka se. Iguye hasi wowe wareka icyo kurya. Igitora n'amasegonda 5 karashe. Amasegonda 5 wamwumvise Nyarugenge, ariko ubwenge bawe nawe Nyarugenge rero ngo yashakaga gutwara umuntuza amubonye kameramani wanje ku kirayi, nawe ntabwo yagotwa. Kamara afite abanyashi. Nawe utangiye kundebera umwana nabi, ejo bundi nakubonye uri kumukorakoraho nzakwica. Musheri wawe? Oya. Kameramani wanjye. Mwana nabi warabyaye se? Warabyaye cyane nyuma ya kamera mukora n'ibindi. Ariko ba mwana we. Si babikora test? Barabikora. Wakwiririye ikidari. Ariko sha, afite n'ikibero cy'inzobe. Ukanza ukaga kwigaragura kuri icyo kibero. Nzovu ari inyuma ya kamera. Bari kwicuza. Nyarudindi. Umugore ni mwiza pe, mva nkubwize ukuri. Nyarudindi, ntabyumvise. Biri mu shirani ngiri. Ibiki? Mba byabananiye. Ibitunguru neza, ibitunguru bikubise. Acira. Ndabikunda. Bagomba kubyibuha byo. Binyuze bikunze pe. Neza, Nyarudindi, wa mutwe nawe urawurya? Umutwe w'iki? Byarangiye. Umuhaye. Hmm? Umuhaye umusanya udindiza. Nde wamuhaye? Yewe. Yamuhaye umutwe. Jya umuha uwo wawe usuka mukora widegede wiwe. Wande? Yamuha uwe. Umutwe wande? Wa Esiteri. Wa Esiteri ntabwo wawumara. Nta munsi akabuno kaje. Ariko mwihangane. Aririmba. Nyarudindi aririmba ari uko amaze kurya. Kubera kwidunda. Mu kanya Nyarudindi turaza gukora ikiganiro cyangwa kugira ngo aririmbe atararya, sibyo? Byaba byiza. Nzovu. Nzovu yanze kuvuga. Nzovu, ngwino hano. Abantu bari kurya rero kuvuga biravuna. Ngwino hano uri. Ko mutari kuvuga? Abantu bari kurya kuvuga birabavuna. Nyarudindi, tangira usenge. Wa mugani Nyarudindi. Aha usanga wanya inyama. Asenga. Nyarudindi, wasenze? Aha. Cyangwa gufashije n'inyama? Imana yasize. Ntakuvuga, nakuvuga uri gusa uri gusenga. Senga. Ese wa mugani, kuki Shyira inyama hasi usenge. Kuki twariye tudasenze? Ndi watubabara ukadusengera. Shyira inyama hasi usenge. Agasengesho gatoya. Bajya gusoza babimaze. Shyira inyama hasi usenge. Ngo bajya gusaza babimaze. Basaza babimaze. Kuba kino kidari carara n'ibirenze kidari cyaha nta byadanje. Nyarudindi. Abandi bakuramo izi mbavu. Kikaza kimeze neza. Uretse inyama n'iy'ihene n'iy'umuntu. Ntabwo wayibonye aho yari imanitse? Ntabwo yari ihene. Ko Nzovu bayimuguriye. Zikomeye nk'ubugufwa bwa Nzovu. Arakwica kandi yakwica. Nzovu niwe urekura akagumi bakabona ari gato ariko kukubona. Nyarudindi. Nta bwenge, ntabwo yavuga. Jean Baptiste ntabwo. Nyarudindi yanze kuvuga, yanze no gusenga. Hano. Hello, Nyarudindi. How are you? How are you? Are you fine? Hmm? Are you fine? Why? Fayiro. Are you fine? Fayino. Why fati? Fayino. Bisobanura iki? Funny. Fayino. Ushatse kuvuga ngo iki? Ndagusubiza ni meza. Yasubije ngo wifi ino ni meza. Are you fine? Urambaza ngo amakuru yawe. How are you? Amakuru yawe. Are you fine? Ni meza. What is your name? My name Dusengimana Zabatista. Wande Nyadende musaza wa Roza Mungu kapitani wa Yesu. Umusaza. Kapitani wa Yesu da. Kubuza amazina nk'ayo ni rya biti. Musaza wa Yesu we, musaza wa Yesu we. Musaza wa Roza Manda kapitani wa Yesu. Kapiteni wa musaza wa Roza Muhanzo, kapiteni wa Yesu. Ariko isi inyama we muri guta. Wayifashe. Ntabwo baba babizi, iyo ni inyama ubundi yo nta nubwo baba bazi kuyihekenya. Cyuma mutazi guhekenya inyama. Nyabudindi ubundi niwe uzi kurya inyama namubonye. Jean Baptiste ntaranyemeje. Muri mwese, Jean Baptiste nde? Ese ntabwo ujya ukunda agaseri? Agaseri kariya. Ari Yesu nyine. Nyabudindi. Ko numva nshaka kugusura, nzagusure ryari? Mbabaye. Ntabwo bishaka bivuze ko ntari umukobwa. Niyo Patrick yaramubujije. Yara. Ntiragabura n'inyama. Igabura n'inyama n'ikirayi. Ariko sha. Niyo Patrick Nganzo yabwiye ni Namone ivuye buriya Nzovu Yaramubwiye ngo kunywa n'ihiye ntuzagarike, araburara. Iyo ntuzagarure wumva kunywa abana. n'ihiye uraburara. Ariko bamugani buriya Nzovu buriya ntahomye, ariko se yahene yose yayimara, ararya kuri ya yindi yasigaye. Arajya ku inyuma. Arya kuri ya yindi yasigaye sha. Umugani ngo urakariye umwizimu ukamaramana. Umuki? Urakariye umwizimu ukamaramano. Umwijima. Bishatse gusobanura iki? Bakunzi ba mudasobwa show rero, turi kwirira inyama hano. Iyi niyo channel yonyine ushobora kwicara uri kurya, uri no kunywa ibyo kunywa, ariko nta twabinyweye. Twanyweye pe. Ntako tutageze nubwo bidateretse hano, numva ihene yose. Twanyweye pe. Ubu nanjye ndumva ndi gutura umubi. Urkumva turi kumwe na Nyarudindiri. Nyarudindiri aravuga ati: "Njye ntabwo ndi buvuge ntarasoza kurya." Senga. Maze yikura. Ariko noye kuki urya igitoki nk'abagore kandi icyo gitoki cyari icy'umugore? Njye nibyo nkunda. Nibyo nkunda. Nawe ngo uri umugore. Ndabivuze. Ariko nawe tuzabane tugashobokana. Ngo. Ariko wa mugore Agashoni. Nyarudindi, Nyarudindi, wenda buri kurya inyama wariye na kiriya kirayi. Ese kureba nk'imbwa yarwaye umuraramo cyangwa inkoko? Ibyo ni byo ikirayi, Nyarudindi. Ngiye bakore kureba iyi nyama. Ndakira ikirayi. Agira. No kuzunguza umutwe. Eh? Akira sha. Agashoni. Fata inyama, fata inyama. Inyama ariko ubundi ngo mwayiriye. Nyarudindi. Iyi ni inyama mwayimusize, Yesu we. Kimedi. Urabibona. Reka tubashimire rero mwebwe mwakoze subscribe kuri mudasobwa show nk'uko mubimenyereye. Banyita Theo 7 Pro. Reka tubashimire. Muraba agaciro. Icyo tubasabye ni ugukora icyo Subscribe. dushaka. Mbese mwaba bababwiye. Ni abasabu baraceceka, kandi abayikoze iri joro muraba agaciro. Amashyi. Sibyo? Tubahaye amashyi. Yego. Sha, ibyo bintu uko bivuga.